Sovi, twagarutse noneho, tuvuye gukorera amafaranga, ngaha dukoze inkuru. Inkuru we, ni ibi by'inkuru. Yidukoze pe. Ejo niriwe nganira n'inshuti yanjye, inshuti yanjye cyane. Buriya abantu bashobora kumenya ukuntu turi inshuti, mbayahaga. Nari mutekereje. Rero ngo ubutumwa bwo kumutashya ko duhurira Uvira, ngo yarayumvise. Arambwira ati: "Komera mushiki wanjye." Umugabo mwiza, uriya mugabo ni imfura cyane. Twaganiriye nimugoroba, ubu turimo turasenga ngewe nawe ngo amahoro aboneke muri aka karere, abantu bayage. Mwaganiriye se byo kuganira, cyangwa mwaganiriye buri wese ari hakurya n'undi ari hakuno? Twavuganye kuri telefone bya kivandimwe. Ubu turi no mu gihe cyo gusenga ngo amahoro aboneke. Turimo turasenga ngo amahoro aboneke, ku buryo ibintu byo kuvuga ko intambara ari igisubizo bihagarare. Ngo twitegure kubona ifoto yanyu ku mucanga Tanganyika noneho. Uwavuze ngo iki? Witeguye kubona ifoto yanyu ku mucanga ku kiyaga kimwe giherereye mu karere k'Ibiyaga Bigari. Wowe, nzajya ku rusengero rwe kuko abwiriza neza, avuga ubuzima bw'isi mukunda. Ngomba kujyayo rero mu materaniro yo gushima Imana ko intambara yo muri aka karere nibura igiye gusigara irwanwa na bene yo. Abarundi bayivuyemo, ko nta mpamvu yo kujya kwica bene igihugu bafite ibyo bapfa. Bayivuyemo se? None wumvisha Uburundi ntabwo wabonye ko bwanditse ngo bakira 2000? 2000 by'impunzi, 20,000 by'impunzi. Biriya 20,000 by'impunzi harimo nka 10 by'ingabo. Rata nibyo, kuko ingabo iyo byakomeye zikuramo None se imyambago. hari ahantu ugeze ubona amashusho y'abaturage ibihumbi n'ibihumbi bameneka? None se ko ntari Uvira, kandi abaturage bakaba bagaragaye biruka gusa? Bariya abaturage birutse barambuka bagira bati: "Ariko ndashaka ngo nkubwize ukuri, niba 20,000 Neva avuga yakiriye, harimo 3000 by'Interahamwe, ndavuga FDLR, Wazalendo bibiri, urumva ubwo ntibibaye bitanu, n'ibindi bitanu by'Abarundi batashye ari abafundi." Buretse nze mu kanya ngeremo nkoresha interview, urebe uko bigenda. Barambwira bati: "Twe twari ababumbyi, no buriya tubumba amavaze." Hari abafundi Uvira. None se? Ababukavu ntibari abafundi? Reka, Bukavu impamvu uvuga ko bari abafundi ni uko i Bukavu nta mirwano yahabereye nk'iyibaye muri ibi bice bikikije Uvira. Imirwano hano, icyabaye rero, uwo bacitse bakambuka akavimvira akimangamanga ruguru, asigaye arwana nka wa musirikare wa FARDC ngo warwanaga ngo azi ngo ba komanda barahari, atazi ko bagiye mu mato. Iyi ntambara yamara kumubana nyinshi, ngo amaze iminsi inarwana, yahamagara ku byombo ngo batabare akabura umuntu, yasubira epfo bakamubwira bati: "Bafande bagiye ku wa mbere, none ugeze ku wa kane." Nawe akavuga ati: "Niba gahunda rero ari ugukizwa n'ibirenge," nawe afatiraho aza mu Rwanda. Hano rero muri ibyo 20,000, nubwo wumva bitabaza, ntabwo ari abaturage bonyine. Cyokora abo baza gufatiraho umujyi. Ikindi kintu, wenda tuvuye kuri ibyo, wenda ryari burage. Impunzi, wenda abarobanura impunzi nibo bari bumenye ko ari abasivili, ariko byanga bikunda mu byo mugomba kumenya, mwibuke FDLR zavuye Kibumba. Amahirwe ariko ahari ni uko mu Burundi mbere yo kwambuka umupaka wabo babanza kukwambura intwaro. Intwaro zo ziruzuye. Oya. Ziruzuye. Hari akantu ubanje kwitsa umutima. Habaye iki? Iyi ntwaro ntabwo bazibaka? None se barazaka nde? Barazaka abantu batari Abarundi bari gutaha. Urumva buriya kintu cyo kwita ngo baraka, uwakazibatse nawe arimo ariruka. Oya, none se nta basirikare bari ku mupaka b'u Burundi? Ese kankubaze, wari wabona abasirikare bahunga? Biterwa n'aho bahunga bajya. Ndashaka kuvuga ngo abasirikare bahunga wabo, kankwereka, uribuka ba bandi batageraga no kuri 200 bambutse Rubavu, Goma? Bara ntibaje bazitwaye hejuru, bazikoreye. Buretse nkubwire nyine. Abahungu hariya barabakiriye, babanza bashyiramo bya bintu bivuga koco koco nk'aho bagiye kurasa. Abafite imbunda bose barazimanika, batega amaboko. Wabonaga. Urebye akavuyo byateze, kandi ari abantu batagera no ku 100. Tekereza abasirikare nk'1000 barimo kukwimenaho b'igihugu cyawe, bivanze n'abo bari bafatanyije muri iyo ntambara, kubajogora uko bigenda. Cyokora wenda iyo akubwira ati: "Turabakira, nyuma tukajya tukura abantuza ibisambo, tukabikura mu ngabo." Ariko abasirikare mo bahunga, cyane cyane nk'aba bari ku rugamba muri ibi bice bya Uvira, bari bambaye iniforume, baragaragara, bafite n'ibyangombwa. Ku buryo se utabifite yagumye hakurya? Urashobora no kuba yagumye muri no man's land, abaturage basanzwe bakambuka. Uzi, ibyo ngibyo uvuga ni igihe umurindi nyuma w'abaturage biruka bahunga amasasu, bakumena nk'amazi. Cyokora icyo nemera, bageze imbere mu gihugu, ubu igihe ikirunga kiruka, ni ikirunga, yego. Muri cya gihe cya COVID, abaturage b'Igoma bagahunga mu Rwanda, wabonye ko ntawe basatse ku mupaka, ntaki, barabaretse bose baraza, ariko barabagota, babashyira kuri stade, ntihagire ujya mu giturage. Ariko no kuva ku mupaka bari babarindiye ku ruhande. Nyine abapolisi bakoze, nicyo kintu cyonyine Uburundi bwashobora, bukavuga buti: "Uza wese tugiye tuberekeza aha, kandi aha twaharinze kugira ngo hatagira uducika akajya mu giturage." Naho uburyo bimena hakurya bahunga, mutashyizeho izo ngamba, bakwinjirana rwose, ku buryo bamwe ejo muzasangira icyayi kuri terasi. Ariko se ubwo barimo uravuga ko barimo bahunga wenda nk'imbogo zibonye intare ahantu izishoyemo ishaka gutwara nk'akanyana kayo, niko bari kuvuga? Ni muri ubwo buryo? Ubwo buryo urabworoheje. Ubu hari abasirikare, cyane cyane abato, barimo basigaye, nibo baza gufatwa, kubera ko habagaho kurasa abantu bakiruka. Icyo gihe hariho uwerekeza mu cyerekezo kitajya i Burundi, yajya kugaruka agasanga aho bacaga ntabwo ari bene wabo bagihari. Aho bacaga bahunga. Ubu aho bagendaga yumva arimo asubira mu kigo aho yakoreraga, agasanga sibo bagihari, akaza nyine akavuga ati: "Urebye baransize, ni njyewe nari nsigaye." Akamwakira. Ariko ikintu gihari, intambara ihari ya mbere ni uko Wazalendo, Abarundi buriya bagize ibyago. Uretse niba abasirikare n'abahe bavuze ngo ingabo z'Abakongomani ntizitozeka. Ni abacancuro bo muri Romaniya. Buriya barabivuze mwumva ntabwo bagize ibyago, ariko abagabo barahangayitse. Abarundi bagize ibyago kurwanana n'Interahamwe, gufatanya na Wazalendo, ugafatanya n'igisirikare cy'Abakongomani kijagaraye kuriya. Kijagaraye gite? Aho inyeshyamba ntiziragera mu mujyi, ziri mu birometero nka 5, 10. Aho kugira ngo bitegure uko bagomba guhunga, uko basiga wenda bahaye stratégie abaturage kugira ngo batakira n'izo nyeshyamba, aho kugira ngo bashyire ibintu ku murongo, kuko umuntu gutsindwa si igitangaza, ariko no kwiga uburyo uri buhunge uko batsinzwe, kugira ngo nunagaruka uzagaruke ufite imbaraga. Ako kanya bakimenya ko inyeshyamba zibasatira, batangira kurwana ubwabo. Barwanye bapfuye iki? Hari stock yo kwa Shadadi. Shadadi yari umuvunjayi, barabizi ko hariyo amafaranga, barakwataka, barasa, barashaka gutwara amafaranga bakoresha kuvunja. Kwa Romeo hari Burarirwa, niba ari kurazita inzu, kampani Iyo yo irahari, yo kwa Romeo. Kwa Romeo birahaba burya. Noneho ngo hari Burarirwa, aho kugira ngo bagende batatse uwo muntu wacuruzaga inzoga, ngo mu byo bikorera abafande barimo barikoreza abasirikare bata amakaziye ngo bagendane inzoga. Agatangira gufata Kugira ngo nyine kaze kubatera morale mu kanya bagaruke. Agatangira gufata Ikibazo ntabwo ari ukubatera morale. Yinjiye no kuri stock ya Romeo, akamubwira ati: "Wampaye agakaziye kureba isi ngwiriye nkagenda nywa," aho kugira ngo uze umurasa mbere yo gutwara ikaziye. Uwo muturage se nawe wapanitse, urumva yayiguha? Arayikwimira iki se, ko azi ko n'ubundi agiye gupfa? Hari igihe anakubwira ati: "Fata izo ushoboye," ariko urinjira umurasa. Barimo bararasa abaturage, ubwabo barasubiranamo. Hari uwashakaga gutwara amafaranga y'umuvunjayi Shadadi, none komanda wa mbere yamutanzeyo, kandi nawe ufite ingabo, murabanza murwana ubwanyu, murwana amafaranga y'umuturage mwiba. Buriya abaturage mu 2000 byose bakubwira Uburundi bwakiriye, nta wahunze M23, bahunze Wazalendo na FARDC barwanaga barimo kwiba. None se Wazalendo na FARDC barwa.